Haleluya, haleluya. Mana ishimwe, ndagusuhuje nkwifuriza amahoro y'Imana, ndakwifuriza umugisha Kristo atanga nuboneke ku buzima bwawe. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None turi ku wa gatanu, itariki ni 5, ukwezi ni ukwa gatandatu, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane y'uyu munsi turasoma mu gitabo cy'Itangiriro, ibice byaho ni 35, turasoma duhereye ku murongo aho w'ikenda. Handitse ngo Imana yongera kubonekera Yakobo agarutse avuye i Padanaramu, imuha umugisha. Imana iramubwira iti, witwa Yakobo, ntuzitwa Yakobo ukundi, ahubwo Isiraheli niryo rizaba izina ryawe. Nuko imwita Isiraheli. Imana iramubwira iti, ndi Imana ishobora byose, wororoke ugwire, ishyanga n'iteraniro ry'amoko bizagukomokaho, abami bazakomoka ku rukiryi rwawe, kandi igihugu nahaye Aburahamu na Isaka nzakiguha nawe, n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzarugiha. Imana imusigaho bavuganiraga irazamuka. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Uyu munsi nje kuvugana nawe unkurikiye ngo Imana yongere. Hari Imana mwavuganye mbere, hari Imana yakuvuzeho, hari Imana yakugambiriyeho, kugambiriraho ibyiza, ikugiraho umugambi mwiza. Ariko none aha ndavuze ngo Imana yongere. Imana yongere kwiyereke, Imana yongere kwigaragarize, Imana yongere kwitamururire, Imana yongere ikubake bundi bushya, Imana yongere ireme ikintu kidasanzwe mu buzima bwawe. Nari mvuze ngo Imana yongere, Imana yongere, Imana yongere ikuremere ubuhamya bushya, Imana yongere iguhagurutse, Imana yongere ikubake, Imana yongere ijya imbere, ikujya imbere ahataringaniye iharinganize. Nari mvuze ngo Imana yongere, Imana yongere inyuranye ibihe mu izina rya Yesu. Imana yongere, haleluya. Aya masaha Imana yongere, yongere, yongere. Uyu Yakobo Imana ngo irongera, Imana yongera kumubonekera. Imana ishimwe. Reka nkubwire, umukiranutsi w'Imana ntabwo ajya arambarara, ntabwo ajya ananirwa. Hahandi ananiriwe niho Imana yongera igahagararana nawe. Hahandi ananiriwe niho Imana yongera ikamukorera ibitangaza. Hahandi ananiriwe niho Imana yongera ikamuhagurutsa. Ngo ahangaha Imana irongera ibonekera Yakobo agarutse avuye i Padanaramu. Imana itugirire neza. Ndakwibutsa, Yakobo Imana yigeze ivugana nawe na mbere hose, ngo ari mu nzozi, ngo aryamye yiseguye ibuye ararota. Imana ivugana nawe. Ahangaha yaragarutse rero niho hantu yavuganiye n'Imana. Imana y'amahoro itugirire neza. Irongera iramubonekera, irangije Imana ivugana nawe. Ariko ngo ikintu cya mbere Imana yakoze, yamuhaye umugisha. Nari mvuze ngo nawe unkurikiye uyu munsi, Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha ikugwize, Imana iguha umugisha ikwagure, Imana iguha umugisha ikugire munini, Imana iguhe umugisha igukomeze, Imana iguha umugisha yagura izina ryawe, Imana iguha umugisha ikurebe neza, Imana iguha umugisha ibyawe byapfuye bizuke mu izina rya Yesu. Nari mvuze ngo Imana y'amahoro iguhereza umugisha, iguhindura umuntu udasanzwe. Imana iguhereza umugisha, iguhindura umunyembaraga. Imana iguhereza umugisha, iguhindura umutsinzi. Imana iguhereza umugisha, ibyawe byapfuye bizure. Imana iguhereza umugisha, imbaraga z'Imana no gukomera kw'Imana biboneke kuri wowe. Imana iha umugisha izina ryawe, Imana iha umugisha urugo rwawe, Imana iha umugisha abana bawe, Imana iha umugisha bizinesi yawe, Imana iha umugisha imirimo yose werekejeho amaboko. Imana iyihereza umugisha. Imana iramubwira iti, witinya, witwa Yakobo, ariko ntuzitwa Yakobo ukundi,
ahubwo Isiraheli niryo zina niryo rizaba izina ryawe. Nuko imwita Isiraheli. Imana iramubwira iti ndi Imana ishobora byose. Haleluya. Ndi Imana ishobora byose. Iryo jambo ryitwa rivuga ngo ndi Imana ishobora byose. Mu yandi magambo, ni Imana itananirwa, ni Imana idatsindwa, kuko ni Imana ishobora byose. Ishoboye byose, nta kintu kiyinanira. Yavuga ngo ndi Imana ishobora byose. Haleluya. Ndi Imana ishobora byose. Mu by'Imana ishoboye byose harimo kuguha umugisha, harimo kugukiza ubwo burwayi, harimo kugukuraho ubwo bushomeri, harimo kugukuraho ubwo buretwa, harimo kugukuraho icyo gisuzuguriro. Imana ishobora byose. Yavuga ngo ndi Imana ishobora byose. Imana ibyawe byose irabishoboye, ishobora byose, nta kintu kiyinanira. Yamubwira ngo ndi Imana ishobora byose. Ni Imana ishobora byose. Ni Imana y'ibifite imibiri byose. Ni Imana idakiranirwa ngo yibagirwe abayo. Ni Imana ibazi bahetse ku mugongo wayo. Rero ishobora byose. N'ibyawe irabishoboye. Ibyananiye abantu irabishoboye. Byananiye imiryango irabishoboye. Byananiye amafaranga Imana irabishoboye. Ibyananiye inshuti Imana irabishoboye. Ibyananiye abavandimwe Imana irabishoboye. Ibyawe byose ubona byananiranye, ndagira ngo mvugane nawe ngo Imana irabishoboye. Yo ubwayo yabwiye Isiraheli, Yakobo, iramubwira ngo ni Imana ishobora byose. Nawe uyu munsi wumva ngo ni Imana ishobora byose. Reka nkubwire, gendera mu ijambo rivuga ngo ni Imana ishobora byose. Ibyawe ubona ko bidashobotse irabishoboye. Ibyawe ubona ko byapfuye ibasha kubizura. Ibyawe ubona ko byarangiye ibasha kongera ikabitangiza, kuko ni Imana ishobora byose. Ni Imana y'inyembaraga. Ni Imana y'ibifite imibiri byose. Haleluya. Iramubwira ngo wororoke, icyo ni kimwe, ugwire, ishyanga n'iteraniro ry'amoko yose bizagukomokaho. Abami bazakomoka ku rukiryi rwawe. Ayo ni amasezerano Imana yavuganye nawe. Kandi igihugu nahaye Aburahamu na Isaka nzakiguha nawe. Urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzarugiha. Imana imusiga aho bavuganiraga irazamuka. Imana y'amahoro itugirire neza. Haleluya. Ni ijambo ryitwa kongera. Nawe nemvuze ngo Imana yongera. Iyo urebye kuri Aburahamu, noneho iyo usomye ku murongo waho, Imana y'amahoro itugirire neza, iyo usomye ku murongo waho, wa 17 ngo kandi uyu ni Rasheli, ngo kandi akigumiwe umubyaza aramubwira ati witinya, kuko uri bubyare undi muhungu. Haleluya. Mubyaza aramubwira ngo witinya, kuko uri bubyare undi muhungu nyuma ya Yosefu. Haleluya. Imana ngo iramwongera. Mu yandi magambo, iyo Imana iguhaye umugisha ntabwo yongeraho umubabaro. Iyo Imana iguhaye umugisha ntiyongeraho agahinda. Iyo Imana iguhaye umugisha ntiyongeraho kurira. Iyo Imana iguhaye umugisha ntiyongeraho ibindi. Iguhaye umugisha. Iyo iguhaye umugisha, nta kintu na kimwe cyabasha gukuraho umugisha Imana iguhaye. Irangije rero imuha umugisha, irangije ngo yongera n'umugore w'undi muhungu. Haleluya, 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 haleluya. Yongera imuha umugisha, ifata Rasheli umugore we, irangije ngo imwongera undi muhungu. Arangije ngo Rasheli amwita Benoni, ngo ariko Isiraheli ngo ari we Yakobo ngo amwita Benyamini. Imana y'amahoro itugirire neza. Haleluya. Imana y'amahoro itugirire neza. Ndagira ngo mvugane nawe, muri ubu buzima Imana ifite umugambi mwiza kukugirira neza. Ndagira ngo mvugane nawe, Imana igiye kongera ikugirire neza, igiye kongera ikugarukeho, igiye kongera ikurebe neza, igiye kongera ikurwanirire, igiye kongera ikubambira amahema, igiye kongera ikujya imbere ahataringaniye haringaniye, igiye kongera. Haleluya. Hari ibintu byapfuye ariko Imana igiye kongera ibizure. Hari ibintu byanze ariko Imana igiye kongera ibikore. Hari ibintu ubona ko bidashoboka ariko Imana igiye kubihindura ibishoboka. Warebaga nta nzira ariko Imana igiye kongera ireme inzira. Wabonaga nta buryo ariko Imana ikuremeye uburyo. Wabonaga upfuye rwose birangiye, ariko humura, Imana y'amahoro irahari. Imana ni iyawe. Imana ije gukora.
Imana ije gukorana nawe, Imana ije kugendana nawe, Imana ije kukubambira amahema, Imana ije kukurwanirira, Imana ije kukubera umurengezi kandi ije kukubera umutabazi. Imana ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana ni Imana ishobora byose, ni Imana y'inyembaraga, ni Imana itananirwa, ntitsindwa, yitwa Rubasha. Iyo ngiyo rero igiye guseruka mu buzima bwawe, yizere kandi uyiringe. Mana ndagushimye kuri Imana igira neza. Mana warongeye uvugana na Yakobo, Mana urongera umuha umugisha, urongera uvugana nawe, urongera uramusura, urongera uramwiyereka, urongera uramwigaragariza. Ndasengera uyu muntu warunkurikiye, Mana ongera nawe umuremere ubuzima, ongera nawe umuremere umugisha, ongera nawe umuremere ubutsinzi, ongera nawe umuremere imbaraga, ongera nawe umuremere kwaguka, ongera nawe umuremere gutera imbere, ongera nawe umuremere impinduka, ongera umuremere ubuzima, ongera umuremere ibyishimo. Ongera Mana, ongera uri Imana itananirwa. Ongera Mana, ongera mu buzima bw'uyu muntu warunkurikiye. Ongera Mana umunezeze, ongera umukize buno burwayi, ongera umukureho kino gisuzuguriro kandi ubu buretwa ubumukureho. Urakoze Mana kuko zibikomeye, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana iguha umugisha ugiye gusharinga buno buhanuzi, busharinge bugere ku bantu benshi, sharinga bugere ku bantu benshi. Imana iguha umugisha wowe ugiye kubikora, wowe ugiye kubikora. Imana iguha umugisha ukibikora, Imana ikuzamure ukibikora, Imana ikwagure ukibikora, Imana ikugire munini ukibikora, Imana igusetse ukibikora, Imana y'amahoro ikurebe neza mu izina rya Yesu. Wowe utari wakora subscribe, ukikore, ukiyikora uraba wihuje n'amavuta ya gihanuzi. Ukibikora Imana iguha umugisha, ukibikora Imana ikurebe neza. Kanda like, comment yawe ni ingenzi. Umugisha w'Imana nukubeho, ubwiza bw'Imana bukurasire, byukura bagirane kuko umucyo wawe uje. Shalom shalom, Imana iguha umugisha, ndabakunda.